kumva ko ingobo zifashe ngo nagiye kuzana umurezi karero uwo ndeze nkareba n'uwo nazanye z'ukuri ndamushimiye bikomeye cyane ku gikorwa cyiza yakoze abana n'abana arabarera nawe arashakwa aja mu rugo rugo n'ubu nyina akomeje kubarera kandi akagomba kwabana nabo akamenya n'amakuru nubwo ibibazo byagiye biba niko nabwiye abantu ndababwira ngo iyo turi mu modoka tuba duhagaze kuri stage none tukagenda mu modoka umudakaza yururukira amasimba undakururukira junction undakururira mwiki undakajya ruisambu rero abari bageze aho bari bageze barururutse nibwo turacari muri piskandira komeje ariko hamwe no gukomeza turashimye imana by'ukuri kuko umuryango kwa data bukwe ibyo bakoze twaravuganye nawe hirya yejo mubwira amakuru inge nameze aragumye nyina arashima imana kandi ari muri biriya bihe akashimire nyabaruta niwe muto niwe muherezi mwacu cyangwa kwa data bukwe ubana n'abana buri gihe cyose by'ukuri mwarakoze takindi kintu twabona twobaha ariko mukomere imbomboga zigiye kugwira nyinshi zizava hanze nimugire ikibazo rero niho biha bitungana recommendation rero ngiye gutanganiye iranzi na nyarwaka niwe babonye uburyo bwo kugenda mbere yacu turamenye twebwe tuzahitira nituja mu Bwongereza Imana ishimwe nituja muri Amerika na amahoro ikimeza mvuga nzavuga ngo abantu babanjije hano bari bafite ibibazo biremereye kuko batabonye abo basanga ariko nta kintu cyiza nko kugira ubusanga ndagira ngo nizina ry'abanyarwanda bazabita abana babo ngo nibangire wonsanga kugira ubusanga ni ikintu gikomeye yego nyine buriya bwuzukuru babwirwa bunyihirikaho tuvugana nabwo umwe akavuga ngo muterere hejuru inshuro kazi birunda ati nanje zibirunda ati borunda ati mbombo sinzi ico kintu ngerekezo shira muri jewe ariko nyine ntakundi byogenda nukubyihanganira imana yaramfashije mu muryango ubu mfite abuzukuru 9 rero ni igikorwa gikomeye kandi nyine mbikesha abantu asigaye reka mbashimire uzagira urugendo rwiza ibindi twarabivuganye ndababwira se ngo bazomenya abana bazobarorere sababo nuko ugira inka ukayikama wamara kuyikama ukamwa amata wamara ukiminyana yayaguhaye ntawubura umuntu w'imusozi twakaza dusura twasanga abagabo bose bari mu biraro b'iminyana amata tukabagaya rero aba nyarwaka niwe nyina w'abana twari turi kumwe none aragiye ubu birakunze rero ikidoho ibishitoryi akawunga karabonetse nimba twari twagaza tugura 50 kilo ubu tuzogura 100 kilo ntabwo ahasigaye rero bazagira urugendo rwiza tuzaba turi kumwe muri byose bisigaye tuzakomeza tubasengere tubasabira umugisha w'imana n'abindi reka niyegereze nyatutse nawoze agira icyo avuga ariko by'ukuri turabashimiye bivuye ku mutima murakoze sashimwe kasabe naje wa muhungu aze mubwira akaririmba afasha kuririmba yage nta wundi uri muzi ubishobora biriho byinshi biracyariho bizatuma tuzi imbere y'imana dushima biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuzi imbere y'imana dushima ubwo twaba tunyu imana ica inzira mu itorero ryacu abantu uko baraje hanze turashima imana yo mu ijuru kandi abari mu kugenda n'abari ko baza vuba badusanga ndashima imana yo mu ijuru ko iciriye mwene data inzira hariho abandi bamama benshi twagiye dusezera turashima imana twakoranye neza mu minsi twakoranye mu itsinda ry'abamama nta kintu na kimwe yigeze atubangamiraho ndetse njye kubera ko twahoranaga cyane tugendana yagaza ngira inama kenshi kubera ko nije muyobozi wabo none rero turashima imana ko igucira inzira ico tukwifuriza n'ico twogusabira nuko uzashikiriya ugakomeza ukaganduka kubera ko iyo duteranye mu masengesho nzankunda kubabwira nkababwira ngo abamama ni wo mutima w'itorero kandi umutima iyo uhagaze ibindi bikorwa byose birahagarara uzoshike umumama mwiza ugaragaza imbuto wakuye hano muri Rehoboti murakoze imana ibahe umugisha .
wanje nijyo naryo jambo ryanzanye uyu munsi urukingo ruzarutuma umuntu arama nubwo yaba ari mwisigoye kandi ikomeye urukingo ruzarutuma umuntu arama mbese serenga imana zicishamo umuti wo gutuma umuntu arama imirimo myiza bwana sifiwe haleluya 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 imirimo myiza ni mu buryo bwinshi butandukanye umuntu azakora mu buryo bwinshi butandukanye wakoresha amafaranga wakoresha ibitekerezo wakoresha gusenga ariko ibyo imana izabashoboza byose gukora muzabikore muzaba muri kwiteganyiriza kandi muzaba muri guteganyiriza n'abana banyu ibizatuma babaho bakarama bakabaho no mu buzima bwiza rero muzagira amahirwe kira gihugu hariho bamwe kitazagihira kandi bakigezemo twadutekereza ko ari na cyiza ariko imana izabahire muzo muzatekereza gukora byose izajane namwe izahorane namwe amen turebe ko turi kumwe zamura amaboko zamure mwese bwana sifiwe bwana sifiwe tena musubire musubire kandi tugire uki uko nuko ishimwe ryanje naho nuko babona ciye bugufi kubganye hanyuma ndavuga nyuma abandi bandebereho ngeze ngaha ariko ndanezerewe kubwa iranzi na nyagwaka Imani bahezagire kandi ndizeye neza ko mutazibagira Imana Yesu abaho umugisha genderaho ariko Imana baradukoreye ibintu byinshi ndetse no mu bwingo bwanyu ubwize ngogerewe evaluwe uzamura amashimwe muri ubwo buryo wasanga ibyiza ari byo byinshi kuba Imana yarareze ababana ikabashira mu mugambi wa wayo bakabaho bagakura kugeza igihe bubaka urugo rwabo bakabyara bakaba bafite ababo ndetse mugabo bakabarera kugeza n'ubu ngubu bakaba bakibafite bakaba bafite ababyeyi ibyo ndi twabura kugira ngo gira tubishime he Imana bwana sifiwe sana no kuvuga ngo amashimwe yanje ari nko mu buryo bubiri kuri ico ngico ca mbere mu bitangaza Imana yagiye ibakorera mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka no kuvuga yarabazamuye mu buryo bw'umwuka cyane cyane ndavuga nk'uyu mukobwa wa grand frère urabona iyo umwana wawe afite ibikorwa nk'ibi ngi bakabumuvuga butumwa twese turabafite hano muri Kenya harabana bagiye bananirana ariko iyo ubonye umwana wawe abaye umuvuga butumwa muri ubu buryo ntiwabura kugira ngo wagire utambutse amashimwe bwana sifiwe sana rero mu buryo bw'umwuka turashima Imana yuko yamuzamuye kandi nizere yuko nagera niriya azakomezanya nayo bwana sifiwe sana mu buryo bw'umubiri tahitamukore yamuhaye umugabo mwiza yamuhaye umuryango mwiza ndetse hano yamuhaye umutekano tumaze kubabura benshi bicwa n'ibyuma n'izindi ndwara ariko kuba bakiriho ntitwabura kugira ngo ngira nabyo tubishime nk'Imana bwana siwe sana ikindi rero navuga ndamuhereza recommendation ndamuhereza ihamba Yohamba nk'umwana wanje tumaranye igihe hari gihe abana b'abakobwa bari mu kugera hariya bakirara ariko icya mbere uzahore uzisunge ku mana irya mana yawe wasengaga hano tukayibagirwe iyo ni ijambo rya mbere ijambo rya kabiri hari abakobwa bari mu kugera hano waje gusanga bagera hariya bakananirana mu bundi buryo ngo konte ni zabo kubera yuko ibihugu bitandukanye na ideoloji yacu ziratandukanye washa gusanga ugasanga wenda nimba afite konte yiwe akigenga amafaranga akayakoresha uko yumva ariko ndamuha recommendation kugira ngo konte yanyu ntikabe tukayigengeho ngo wumve yuko wenda hari igitangaza ubonye uracari mwisi nkuko babivuze
muzagende inama n'umugabo mu buryo bwo gukoresha amafaranga nimbara yo kohereza hano cyangwa se nimbara yo gukoresha ibindi bikorwa byanyu bwite ibyo muzabigendemo inama ikindi cya gatatu uzarere abana mu buryo bwa gikristo hariya abana nkuko namwe mu byumva abana bakunze kubahereza rugari baje gusanga ugasanga umwana bamugarurino tumenye yuko ari umuntu muzima ariko ndizera yuko imana izabibafashamo kandi izababe mu ruhande rwanyu murakoze bana sifiwe natwe dukomeje gushima imana mutwihanganire njese ninda namagambo abiri ndashima imana ku imana igiriye neza abavandimwe nyarwaka nishangazi kubera ibingibi twagiye tuja mu miki kera ndetse wenda navuga ko tukayikuriramo njewe twamenyaniye mu byukuri turano turi gusenga masayina abona kunyibwira bona kumenya ko ari shangazi sinari mbizi twahuriraga mu gitaramo gutya biranezeza cyane numva umutima wanjye urishimye icyo nshima imana ndabashimiriwe n'umugabo wiwe mu byukuri mu kubaka kwanje nagiye muri detaye babigize mu ruhare navuze step kuri step babigize mu ruhare rukomeye ibyo ndabizirikana pe kwera kuri iranzi na nyarwaka musarire uno munsi nibwo nemeye ko bagiye kugenda ubundi nabonaga babimbwira uko step zigenda ariko simbihabwe ko bagiye kugenda naho ntuye nibo bahanjanye barambwira ngo uraba muri ino nzu ndetse n'amafaranga ndagira ngo ni nyarwaka wayishuye kuko amafaranga y'ubukwe arya y'intwererano niho bayoherezaga kuri telefone murumva ubushuti twari dufitanye mu byukuri Imana ishimwe ko ibaciri nzira bakaba bagiye muri Amerika Imana ibahe umugisha ijambo rigira kabiri icya recommendation ntacyo narenzaho kuyo pasteri yabahaye yababwiye ijambo ryiza riri mu Baheburayi 10:39 mu byukuri muzarigendereho risababere igicaniro cyo mu rugo rwanyu iyo muzaja hose kandi Imana izakomeza ibafashe barikiwe sana.